basore mureke tube turuhukiye hano. Ariko fandi bone ibintu tuzabigeraho. Jewe ubu buzima bwo mwishyamba maze kundambira. Ariko sha wambesire ubona imyaka tumaze muri iri shyamba. Bagenzi bawe ni bapfuye ureba. Besire gusa. Zongera kukumva nayo magambo. Ariko fandi sindi bindi yendo bananashonze kabisa. Nakuri nta hantu n'iki giturage twajya kureba ibyo kurya. Usha ubwiyo niyo ngingo. Ariko murareba kuntu hano haba hari security. Mureke no mbunda tuyisige hano. Tujye ku muhanda. Umuntu wese turi bubone. Ntabwo ari buducike. Baye byiza twabona n'umukobwa. Yesa. Sawa. Basore. Kandi nako sinari mucaka ko turi bukore. Yes. Murareba ko dukeneye ibyo kurya. Kabisa. Ikarita ya zahabu. Ariko Senadi uriya koko uriya mu director wacu no murezi kabisa yankurunza aranzengurutsa mu bitaka mu biki. Ako se wajya ukora ibyo buriya uziko ari ubwa mbere ntamfashe imbunda buriya nzi no kurasa si. Ako shabura bihwere wansekeje kuguha imbunda ugafata nk'ikijumba se n'ikijumbara ariko buriya ntabibonye. Ntukunda kureba filime. Wowe ureba filime z'abavandame ureba ukuntu bipanga. Kareka nta mwanya njya mbona. Nicyo cyawe rero no uzabimenya gute? Filime uri mu mandazi gusa wajya ureba filime. Aziko burangiye kujya ndeba filime. Tubyihorera uzajya uzira cyangwa uzireke. Hagarara aho ngaho. Ufite ibyangombwa? Ufite ibyangombwa? Wese no tubaza ibyangombwa uruwe. Hano noneho nadizi si za filime bari kutwakurikiraho ra. Amafilime wa muginga. Urareba hano turi mu mikino. Turyama hasi. Jama hasi. Jama hasi wa muginga. Hasi. Ubipinda. Wa muginga ndakubwira rimwe gatatu tumva. Babari we. Mu mufuka wa muginga. Babarira nindaga muntu natameni go gusa we.
Umva ngo umuginga afite indangamuntu na tapandiko mu musake turebe. Jingu ugenda ni indangamuntu na tapandiko gusa. Mumukubita uyu muginga. Bangubaze. Bari hano mbonye bamanuka hepfo n'abakubise. Ubwo Kevin baramujyanye. Baramujyanye mu dutabaza. Reka ndiko telefone kuko nahamagara umuntu aza. Allo? Nafande turi kuvugana. Hano umuntu n'umuntu we n'abagizi ba nabi. Nese twamutabara. Hano mu ishyamba rya Bwiranjwi.